nzakorera nk'umukozi wawe ariko kandi ndi mama wawe. Ntabwo uzigera umenya, nta nubwo uzamenya papa wawe kubera icyubahiro cyo mu isi, ubupasiteri no gukomera ndetse no kumenyekana kw'iyi minsi. Ndagukunda mwana wanjye, mutaye ntakwanze, ntabwo uzigera umenya ariko njye nzahora nkuzirikana ku mutima wanjye. Bye. Keza hanze hari umuntu ugukomanga. Muraho neza. Makuru.